Mbere ntarakizwa nari imbata y'ibyaha byinshi: ubusambanyi, kunywa inzoga, ibiyobyabwenge, kujya mu tubari, ubusinzi, ibintu byinshi. Ariko nyine Kirisito aza guhindura ubuzima bwanjye. Rero ndashima Kirisito wahinduye ubuzima bwanjye. Ubu ngubu nyine nkaba ndi icyaremwe gishya, ubu ngubu nyine nkaba ndi umwana w'Imana, nkaba ndi umuragwa w'ijuru, kaba ariko mbivuga. Ikintu rero nifuje kubasharinga, nanabwira abantu bataramenya Kirisito, wowe ushobora kuba, kambivuge gutya, wowe ushobora kuba ufite addiction runaka cyangwa se ugifite ikintu kikubase, ikintu nakubwira ni uko ushobora kuba ufite addiction y'ibintu byinshi. Ese yaba ari ubusambanyi? Ese yaba ari ibiyobyabwenge? Ese yaba ari masturbation? Ese yaba ari homosexuality? Bya bindi byose nyine wagerageje kureka, ukavuga ati noneho hahandi nyine urambiwe ibintu, ukavuga ngo noneho ibi bintu ndumva birambiwe, kuko hari ahantu ugera nyine ugakora ibintu ugahita uvuga ati ahaho kabisa mbaye imbwa. Nyine ugakora ibintu nawe ubwawe ukajya wibaza, ukavuga se uyu ni njye? Cyangwa ndagira ngo umenyeshe ko ibyo byose nyine Kirisito abasha kubihindura, abasha guhindura ubuzima bw'umuntu, nawe ubwawe ntumenye uko bigenze.